Banyamakuru mwitabiriye ubutumire bwacu, nagira ngo mbere na mbere mbashimire kuba mwitabiriye iki kiganiro. Nge nitwa Brigadier General Ronald Rwivanga, ndi umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda, ndi kumwe na Colonel Lambert Sendegea, umuyobozi mukuru ushinzwe abakozi mu ngabo z'u Rwanda. Impamvu yatumye tubahamagara ni ukugira ngo tubasobanurire birambuye urwego rw'inkeragutabara, imiterere n'imikorere y'uru rwego nk'ishami rimwe mu mashami 4 agize igisirikare cy'u Rwanda, ariyo ingabo zirwanira ku butaka Land Force, ingabo zirwanira mu kirere Air Force, ingabo zishinzwe ubuzima Military Health Service, n'ingabo z'inkeragutabara Reserve Forces. Iki kiganiro kigamije gusobanurira abanyarwanda muri rusange n'urubyiruko by'umwihariko igikorwa cyo kwinjiza mu ngabo inkeragutabara bakwitabazwa iyo bibaye ngombwa, ibisabwa kugira ngo wemererwe kujya muri uyu mutwe w'inkeragutabara, imiterere y'akazi n'ibigenerwa umuntu wahamagariwe iki gikorwa cyo kunganira abasirikare basanzwe mu kazi kabo ka buri munsi. Mu rwego rwo kongerera ingabo z'u Rwanda ubushobozi n'ubumenyi mu ngeri zitandukanye, umutwe w'inkeragutabara urateganya kuzagira ingabo ziri mu byiciro 3 bikurikira. Icyiciro cya mbere, inkeragutabara bitabazwa mu bikorwa bya gisirikare, abo twita Operational Reserve. Aba ni urubyiruko ruri hagati y'imyaka 18 na 25 y'amavuko. Aba batoranywa mu muryango nyarwanda bagatozwa mu gihe cy'amezi 6, bakaba bakwifashishwa bibaye ngombwa mu kongerera no kunganira ubushobozi n'ubumenyi bw'abasirikare b'u Rwanda basanzwe mu kazi kabo ka buri munsi. Icyiciro cya kabiri, inkeragutabara zigizwe n'abarangije cyangwa abasheshe amasezerano yabagengaga mu mwuga wa gisirikare, bakiri mu myaka y'amavuko ateganywa n'itegeko ryihariye rigenga RDF, abo twita Reinforcement Reserve. Iyo wasezerewe mu ngabo cyangwa ukaba waragiye mu kiruhuko cy'izabukuru, duteganya ko mu myaka 5 ushobora kuba Reinforcement Reservist, ukunganira ingabo, ukaguma. Tuba dushaka abantu bafite ubumenyi bw'abayikuriyemo, ikaba yaziba icyuho mu murimo wabo wa buri munsi. Icyiciro cya gatatu ni icyiswe Strategic Reservists. Aba ni abanyarwanda bafite ubumenyi bwihariye, bazobereye mu bintu bitandukanye byo kongera RDF ubushobozi. Muri iki cyiciro tuzasangamo abasivili bafite ubumenyi bwihariye kandi bukenewe muri RDF, binjiye mu mutwe w'inkeragutabara nyuma yo guhabwa imyitozo. Aba binjizwa hagendewe cyane cyane ku bumenyi bwihariye bafite kandi bukenewe mu ngabo z'u Rwanda. Bahabwa imyitozo ijyanye n'imyaka yabo mu rwego rwo gufungurira abanyarwanda, umunyarwanda wese ufite ubushake n'ubushobozi bwo gutanga umusanzu we wo kurinda ubusugire
bw'igihugu. Ndagira ngo rero me umwanya Chief J1 adusobanurire mu buryo burambuye ku bigendanye n'umutwe w'inkeragutabara. Chief J1, umwanya ni uwanyu. Murakoze. Thank you, sir. Kandi nkuko mwari mumaze kwivuga, itegeko 64/2024 ryo kuwa 20/6/2024 mwaka wa 2024 rigena inshingano, imiterere n'ububasha by'ingabo z'u Rwanda RDF. Ibiteganya mu ngingo yayo ya 17 aho ivuga ko ingabo z'u Rwanda zigizwe n'ibyiciro 4 ari byo ingabo zirwanira ku butaka, ingabo zirwanira mu kirere, ingabo zishinzwe ubuzima n'ingabo z'inkeragutabara. Umutwe w'inkeragutabara rero ni icyiciro cy'ingabo zigizwe n'abakora akazi ka gisirikare ku buryo budahoraho ariko bashobora kwitabazwa igihe cyose bibaye ngombwa. Igitekerezo cy'inkeragutabara ntabwo ari gishya mu muryango nyarwanda, ni uburyo buhuriweho butuma abantu bari mu buzima busanzwe bahamagarwa kugira ngo bunganire abasirikare b'igihugu mu kurinda ubusigire bw'igihugu. Izi nshingano rero ziba zisaba ko ingabo z'u Rwanda zihora zongererwa imbaraga zihamye zo guhangana n'ibyahungabanya ubusugire n'umutekano w'u Rwanda muri iki gihe ndetse n'ikizaza. Ni muri urwo rwego rero ingabo z'u Rwanda ziteganya igikorwa cyo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda umutwe w'inkeragutabara, urubyiruko rushoboye kandi rufite ubushake rwakwitabazwa bibaye ngombwa mu kunganira abasirikare b'u Rwanda basanzwe bakora uwo murimo buri munsi. Abakenewe muri iki gikorwa ni urubyiruko ruri hagati y'imyaka 18 na 25 y'amavuko barangije amashuri 6 yisumbuye no kujyana hejuru. Hanyuma ku bafite ubumenyi bwihariye bo hazajya hitabwaho ku byo bize mu mashuri n'ubumenyi bafite mu rwego runaka. Rero kwiyandikisha n'ibizamini by'ijonjora bizakorerwa mu turere mbere yo kujya gukora imyitozo igabiro, kugira ngo mumaze iminsi mubyumva ku bitangazamakuru bitandukanye ko icyo gikorwa kizatangira ku itariki ya 19 z'uku kwezi. Ahangaha nagira ngo isobanure ko iri tangazo ririho rinyuraho rirahurirana n'iryatambutse mu kwezi kwa 7 naryo rihamagara ingabo zo zikora akazi ku buryo bwa buri munsi. Rero bisobanuke neza yuko nuvuga ngo zaba ingabo zikora akazi ku buryo buhoraho n'ingabo zikora z'inkeragutabara, igikorwa kizabera rimwe kandi n'ahantu hamwe. Rero kugira ngo wemererwe kwinjira mu mutwe w'inkeragutabara ugomba kuba wujuje ibi bikurikira: ugomba kuba uri umunyarwanda, ugomba kuba uri hagati y'imyaka 18 na 25, ugomba kuba ufite ubuzima buzira umuze, ugomba kuba utarakatiwe n'inkiko, ugomba kuba utarakurikiranyweho ibyaha n'inkiko, ugomba kuba utagaragara ku rutonde rw'abirukanwe mu mirimo ya leta kereka warahanaguweho ubusembwa, ugomba kuba utagaragara ku rutonde rw'abatemerewe kuba abakozi ba leta, ugomba gutsinda ibizamini bizatangwa, ugomba kuba uri indakemwa mu mico no mu myifatire, ugomba kuba ufite ubushake bwo kwinjira mu ngabo z'u Rwanda umutwe w'inkeragutabara, ugomba kandi kuba wararangije amashuri 6 yisumbuye no kuzamura. Kuri cya cyiciro cya strategic reserve ho ugomba kuba ufite nibura impamyabumenyi ya kaminuza. Kushaka kujya ku mutwe w'inkeragutabara
na ndetse ufite ubumenyi bwihariye bivuze ngo special skills na experience. Iyo watsinze ibizamini biteganywa by'ijonjora ujya ku mahugurwa ya gisirikare azabera i Gabiro. Ahangaha amahugurwa ateganyije kuzamara amezi 6, ariko na nyuma y'amahugurwa nuvuga ngo abarangije amahugurwa bikateganyije ko bazakora amezi 18 nyuma yuko bashobora kwemererwa gusubira ubuzima busanzwe. Rero iyo urangije amahugurwa ya gisirikare nibwo uhita witwa inkeragutabara kandi ukabihererwa certificate. Iyo umaze kwitwa inkeragutabara, amategeko afite ibyo akugenera. Hari iteka rya Minisitiri w'Ingabo z'u Rwanda rigena uburenganzira n'ibigenerwa inkeragutabara. Minisitiri w'Ingabo ashingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo zaryo za 121, 122 n'174, ashingiye kandi ku iteka rya Perezida nimero 22/01 ryo kuwa 21 z'ukwezi kwa 10 2016, rihindura kandi ryuzuza iteka rya Perezida nimero 33/01 ryo kuwa 3 ukwezi kwa 9 2012, rigena imiterere n'inshingano zihariye bya buri cyiciro mu bigize ingabo z'u Rwanda, cyane cyane mu ngingo ya 11. Abinjira mu mutwe w'inkeragutabara bazajya bahembwa umushahara n'ibindi byose bagenerwa mu gihe bari mu myitozo no mu gihe bahamagawe kuza mu kazi, bingana n'ibyo abasirikare bari mu kazi ka buri munsi bahabwa abasirikare bari mu rwego rumwe nk'uko biteganywa na stati yihariye y'ingabo z'u Rwanda. Bafite uburenganzira bwo kutamburwa akazi basanzwe bakora mu gihe bahamagawe gukora amahugurwa ya gisirikare cyangwa bahamagawe gukora akazi ka gisirikare. Ahangaha bivuga ngo iyo umuntu arangije amahugurwa y'ibanze ya gisirikare kugira ngo agakomeza akakora akazi hanyuma akaza gusubira mu buzima busanzwe, hari igihe kigera akongera guhamagarwa gukora amahugurwa ya gisirikare. Niko bigenda mu gisirikare, duhora twitoza kugira ngo dushobore gukora inshingano zacu neza. Umukandida rero w'inkeragutabara agenerwa ibiteganywa na stati yihariye y'ingabo z'u Rwanda, birimo amafaranga ya buri kwezi, impuzankano, ubuvuzi n'ibindi bitarondorwa. Kandida w'inkeragutabara yitwa inkeragutabara guhera itariki arangijeho imyitozo y'ibanze ya gisirikare kandi yayitsinze neza. Nyuma yo gusoza amahugurwa, inkeragutabara bahabwa certificate nk'uko nari nabivuze, kandi banasinya amasezerano yo gukora muri RDF nk'inkeragutabara. Ku nkeragutabara yasubiye mu buzima busanzwe hanyuma igahamagarwa mu kazi ka gisirikare, abafite uburenganzira bukurikira. Iyo afite akazi, afite uburenganzira bwo kutirukanwa ku kazi asanzwe akora, afite uburenganzira ku mushahara n'inyongera zijyanye nawo, afite n'uburenganzira bwo kudatakaza umushahara yahembwaga, afite uburenganzira mu kuzamurwa mu ntera iyo yujuje ibiteganywa na stati yihariye y'ingabo z'u Rwanda. Afite kandi uburenganzira ku bwishingizi bw'indwara iyo ari mu mahugurwa cyangwa ari mu kazi. Afite kandi uburenganzira bwo guhabwa ibimenyetso n'ibyishimwe n'impeta za gisirikare. So abagize inkeragutabara bashobora kugenerwa n'ibi bikurikira. Uvuga ngo ngiye ntabwo ari hamwe n'ibyo bashobora kugenerwa. Ashobora kwiga mu mashuri ya gisirikare iyo yujuje ibisabwa. Ashobora koroherezwa gukoresha ahagenewe gukorerwa imyidagaduro hagengwa na Minisiteri y'Ingabo, kandi ashishikarizwa kujya mu makoperative no gushyiraho koperative nshya.
ashobora gufashwa kubona akazi mu nganda no mu mishinga ibyara inyungu icungwa na Minisiteri y'Ingabo. Ashobora kandi guhabwa amahirwe yo kwimenyereza mu mwuga mu nzego n'ibigo bishamikiye kuri Minisiteri y'Ingabo. Ibi nibyo agenerwa igihe akibarwa nk'inkeragutabara, ariko nk'uko bigenda no mu kazi hose, ukora akazi ariko hakagera igihe ugasohokamo. Rero itegeko riteganya ni ryari inkeragutabara irangira kwitwa inkeragutabara. Ni ku mpamvu zikurikira: hari kurangiza igihe cyo kubarirwa mu nkeragutabara ku buryo buhoraho. Ahangana uvuga ngo iyo igihe cye cya retirement cyangwa cyo kujya mu zabukuru kigeze. Ubundi buryo cyangwa indi mpamvu ni iseswa ry'amasezerano y'umurimo, mu Cyongereza ibyo twita rescission of contract. Indi mpamvu ya gatatu ni ugusaba kureka umurimo w'inkeragutabara bikwemerwa. Ahangaha mu Cyongereza babyita granted request. Ingingo ya kane ni ugukurwa mu kazi kubera impamvu z'uburwayi, mu Cyongereza byitwa medical discharge. Ingingo ya gatanu ni ukwirukana cyangwa se dismissal. Ingingo ya gatandatu ni ukunyagwa amapeti n'impeta za gisirikare. Ingingo ya karindwi ni ugukatirwa burundu igihano cy'igifungo kingana cyangwa kitarenze imyaka 2. Ingingo ya nyuma ni urupfu. Uvuga ngo ibyo nibyo bishobora gutuma umuntu ava cyangwa reka umurimo w'inkeragutabara. Iyo rero umuntu arangije umurimo we neza w'inkeragutabara, stati yihariye ya gisirikare igihe byimugenera, hari imperekeza ihabwa inkeragutabara irangije amasezerano y'umurimo, ibarwa hashingiye ku giteranyo cy'igihe cyose yahamagariwe gukora imyitozo n'akazi ka gisirikare ka buri munsi. Iyo igiteranyo cy'igihe inkeragutabara imaze ikora amahugurwa ya gisirikare n'umurimo wa gisirikare wa buri munsi kigera ku myaka 10, bivuga ngo biteranyije byose, imperekeza ingana n'ihabwa urangije amasezerano y'umurimo iteganywa muri stati y'Ingabo z'u Rwanda. Iyo igiteranyo cy'igihe inkeragutabara yamaze ku murimo n'amahugurwa ya gisirikare kitageze ku myaka 10, imperekeza ibarwa hakurikijwe ijanisha n'igiteranyo cy'igihe yari amaze akora cyangwa ari mu mahugurwa ya gisirikare. Abanumva rero ari byo nashaka kuvuga mu magambo make. Murakoze. Ayo niyo makuru y'ingenzi twagira ngo tubasangize. Ahasigaye na hanyu kubigeza ku Banyarwanda kugira ngo dukomeze gufatanya kubaka igihugu cyacu n'igisirikare cy'u Rwanda. Reka nsubize ijambo defense spokesperson, hanyuma dukomeze n'izindi gahunda. Thank you, sir. Harakoze Chief J1. Nagira ngo rero mbashimire namwe mwaduteze amatwi. Twizeye ko mubigeza ku rubyiruko ahanini n'abandi Banyarwanda bafite ubumenyi bwihariye kandi bujuje ibisabwa kwitabira kujya mu mutwe w'inkeragutabara.